Ese kuki gufata amatariki arenze abiri yo gukora ikizamini cya perimeta gikunda byatewe n'iki? Reka mbaye ubusobanuro burambuye turebe n'impamvu yabyo. Icya mbere mbere yuko nangana ubusobanuro, ntabwo byemeye gufata itariki zirenze ebyiri z'ikizamini cyo gutwara ikinyabiziga. Ugomba gufata imwe ukiga neza ikinyabiziga, ukagisobanukirwa, ukakimenya, ukajya gukora ikizamini ugatsindira kuri ya kode yawe, ndetse wanatsindwa ukiyandikisha gukora ikindi kizamini kode ziba ziriho. Bimwe mu bintu byatumye abantu benshi babura amakode kandi bafite uburyo bwo gukora ikizamini ni uko abantu bajyaga bafata amakode arenze abiri, ugasanga umuntu yabuze kode kandi wowe ufite ebyiri. Ibyo rero byavuyeho ni ugusaba itariki imwe y'ikizamini utayifite n'akayibona. Niyo mpamvu umuntu kubona byatinze no kuzura. Ubu byakwiye kuba byaranuzuye kera aho bafunguriye, ariko ubu ngubu umuntu asigaye asaba itariki y'ikizamini akayibona. Ikindi, mwabonye ko mu Musanze bafunguye amatariki y'ibizamini, ariko umuntu agasaba akabona kode atanabyiganye rwose. Ni ukubera iki? Nuvuga ngo nta muntu ashaka kode ebyiri. Bafunguye mbona abantu benshi kunyandikira ngo senga amatariki y'ibizamini ngo mwanshakenge ebyiri mwanjya gukora Musanze n'ibindi. Ibyo byose byavuyeho. Igira kode y'ikizamini cyawe ufite wige neza, nutsindwa uyandikishe gukora ikindi kizamini. Turagira ngo umenye imodoka neza, mumenye gutwara neza mu muhanda, musobanukiwe amategeko y'umuhanda, hanyuma nutsindwa ngo uyandikishe, kuko amakode ntago azongera guhagarara, azaba ariho bihagije. Utsindwa uyandikishe. Nubona gutsindwa muri rusange byakunaniye cyangwa se byanze, ujye kwiyandikisha gukora ikizamini mu Busanza. Mu Busanza naho amakode ariho, bayafungura buri byumweru bibiri. Nk'ubu bafunga umunsi kwa gatanu ku itariki, uyu munsi ni itariki cumi, uyu munsi ni itariki cumi n'ebyiri niba nibeshye. Ubu ngubu uba ari ibyumweru bibiri, ibindi byumweru bibiri kwa gatanu kindi kindi bazongera bafungure wiyandikishe gukora ikizamini. Nuvuga ngo mu Busanza utsinzwe wasubirayo, n'ahandi rero nk'ibisanzwe uzajya utsindwa ngo uyandikishe gukora ku yindi tariki y'ikizamini, ariko gusaba ebyiri ntabwo bizongera kubaho. Polisi yabikuye kubera izi mpamvu abantu basaba amatariki y'ibizamini ugasanga ababuze n'imwe, cyangwa se umuntu agatsindira prozwari. Umuntu atsindira prozwari akamara umwaka atarakora ikizamini kubera ukuntu umuntu afite amatariki y'ibizamini arenze abiri. Niba utsindiye prozwari yandikishije ko ikizamini cya perime bibe bikunda. Niba ufite kode ebyiri yandi utarayikora ngo bipfe, aka kanya ntako byakunda. Abanza ukoresha indi ipfe ifeyinge, ndende ubone kwiyandikisha bikunde bwa kabiri. Menya kandi usabe amategeko y'umuhanda.